Yes, ladies and gentlemen, zerekamba suzumwe somo rero somo gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Tuna bayi kazi cyane ku biganiro byacu bya buri munsi. This is Igitondo TV. Kanda subscribe niba utarayikora kugira ngo dukomeze tubane aho uherereye hose. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe icyo umunyarwanda asabwa cyangwa se iki gisabwa umuntu yemererwa gutunga imbunda igendanwa hano mu Rwanda. Uyu munsi ndifashisha itegeko nomero 56 ryo ku itariki 13 z'ukwezi kwa 8 2018 byerekeye intwaro. Gutunga imbunda ku buryo ubwo aribwo bwose uretse izigenewe ingabo z'u Rwanda, polisi y'u Rwanda n'izindi nzego zibyemererwa n'amategeko, bigomba uruhushya rwanditse rutangwa n'ubuyobozi bukuru bwa polisi y'u Rwanda. Birumvikana ko kugira ngo uhabwe uru ruhushya hari byinshi uba wujuje cyangwa se hari ibyo uba wujuje kugira ngo uhabwe uru ruhushya rwo gutunga imbunda. Reka dukomeze turebera hamwe noneho nibiki bisabwa, ibintu by'ingenzi bisabwa kugira ngo umunyarwanda yemererwe kuba yatunga imbunda. Reka duhere ku mwanya wa mbere, ni ukwandikira ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda ugaragaza impamvu usaba gutunga imbunda. Ntabwo ushobora gutekereza uyu munsi ngiye gutunga imbunda uhita uyihabwa, no. Urandika, wamara kwandika ukandikira polisi y'igihugu, yarangiza igasuzuma impamvu zawe niba koko zifite agaciro. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, kuba uri inyangamugayo. Kuba inyangamugayo ntabwo ubwawe utekereza kuri inyangamugayo, ahubwo bisaba impapuro zibyemeza va hasi mu isibo kuzamura kugera ku rwego ntazi rwemeza ko uri inyangamugayo. Ku mwanya wa gatatu turasanga kuba wujuje imyaka y'ubukure, imyaka 21. Urumvikana ko niba ufite imyaka 19 cyangwa se 20, iri tegeko ntago rikoreba ryo kuba watunga intwaro. Ku mwanya wa kane turasanga kuba ufite icyemezo cyo kwa muganga cyerekana ko nta ndwara yo mu mutwe cyangwa se nta kibazo cyo mu mutwe ugira. Ugomba kuba uri umuntu utekereza neza, udafite ikibazo na kimwe mu mitekerereze yawe kugira ngo tazaguha intwaro ukajya kuyikoresha ibyo utayisabiye. Iki ku mwanya wa gatanu turasanga kuba ufite icyemezo cy'uko uzi gukoresha imbunda gitangwa na polisi y'u Rwanda. Ntabwo bashaka kuguhereza imbunda utazi kuyikoresha. First turabanza ukagaragaza ko uzi gukoresha imbunda kugira ngo barebe ko bashobora kuyiguhereza ukayikoresha nk'uko bikwiye. Umwanya wa gatandatu mu bisabwa kugira ngo umunyarwanda aba yakemererwa kuba yatunga imbunda igendanwa, ni ukuba afite ubushobozi bwo kwishyura amafaranga agenwa n'iteka rya perezida. Aya mafaranga yishyurwa buri mwaka. Amafaranga ku muntu wemerewe, burya abantu bemerewe kuba batunga imbunda hari amafaranga bishyura. Hari amafaranga iteka basizeho cyangwa se bagennye agomba kuba yishyurwa na buri muntu utunze iyo mbunda cyangwa se intwaro buri mwaka. Ayo mafaranga rero barabanza bakagenzura ko ayo mafaranga uyafite cyangwa se ufite ubushobozi bwo kuba wakishyura ayo mafaranga. Basanga uyafite cyangwa se ufite ubushobozi mu mitungo yawe ubishoboye, bakaguhereza uburenganzira bwo kuba wakora iki, watunga imbunda cyangwa se intwaro. Ndatekereza neza ko ino video nimba uyigejeje kuri uwo munota ukiri kuyumva, umaze gusobanukirwa neza ibisabwa kugira ngo umunyarwanda yemererwe gutunga imbunda. Umuntu wasinyanye amasezerano na polisi y'u Rwanda yemeza ko aramutse ahawe imbunda, amasasu yazo n'ibindi bijyana nabyo atazabikoresha mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Uyu muntu yamaze gusinyana amasezerano na polisi y'u Rwanda yamwemereye, biba bimaze kurangira kuko baba bamaze gusuzuma ko ibyo bisabwa byose yabyujuje ndetse n'intwaro namara kuyihabwa azayitwara neza. Ku banyamahanga, abagenzi bafite icyemezo cya leta y'igihugu cyabo cy'uko imbunda, amasasu n'ibindi bijyanye nabyo bigenewe gukoreshwa n'abo
ubwabo gusa. Ntabwo wafata imbunda numara kwifata ugende uyihereza umwana wawe ajye kwikoresha. No, ni wowe ubwawe ugomba kuba uyikoresha. Ibigo byikorera cyangwa se by'abikorera bishinzwe gucunga umutekano, mujya mubona ibigo bitandukanye, top security n'ibindi bigo bitandukanye biba bifite imbunda cyangwa se intwaro. Icyitonderwa kuva mu mwaka w'2018, nongere mbisubiremo. Icyitonderwa kuva mu mwaka w'2018, nta musivili urasaba gutunga imbunda ngo ayibone. Reka mbisubiremo neza. Icyitonderwa kuva mu mwaka w'2018 mu Rwanda, nta musivili urasaba gutunga imbunda ngo ayibone cyangwa se ayihabwe. Birumvikana hari amategeko agomba kujyaho, agomba kugena uburyo bwo gutunga ino mbunda kugeza kino gihe ntarajyaho. Hari iteka rigena igiciro cy'amafaranga yakwa ushaka gutunga imbunda. Hari iteka rigena uburyo umuntu yabona imbunda n'aho yayikura. Hari iteka rigena amahugurwa kuyikoresha n'umubare w'amasasu atangwa kuwa yemerewe. Aya mateka cyangwa se ibi byose ntabwo birashyirwa ku murongo ngo bijyeho. Niyo mpamvu ubu nta munyarwanda uremererwa kuba yatunga imbunda ku giti. Murakoze cyane, mbabwira gukanda subscribe kuri iyi channel kuko hari ibintu byinshi mutari mwabona kandi mbafitiye mugomba gukurikirana.